Ibigabo by'ibisambo nguku nguku kiba kiri kunywa agakoma kandi kiri kumwe n'umwana, urikumva? Umwana ashaka agakoma kikamubesha ngo agakoma kari kotsa, kikakinywera, akakinywera kikima umwana agakoma, nawe ubwo kubera kikamubesha ngo umwana nanywa igikoma kiri kotsa kikamuha amazi. Inywa, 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 inywera agakoma, kandi ubwo umugore aba yavuze ngo nguhe umwana igikoma, ariko ikigabo kikamwihera amazi. Inywa, inywa, inywere, kikihera umwana amazi, umwana akagotomera amazi, kikamwima agakoma, kikamwima agakoma. Ibigabo niko byabaye. Dore nguyu mwana utagenda ukubesha, dore nguyu mwana, dore nguyu, dore nguyu mwana gusa, ntabwo dore n'amazi amuriho ku munwa. Akamwima igikoma akamwihera amazi, ubwo amazi yakamukuruza. Kura mwana wa mwa madota, mwa madota, ngwihere igikoma, kandi nyina aba yasize igikoma, umugabo akakinywera, bakinywera igikoma kwanga giha umwana. Umwana akanarira ntikimugire impuhwe kandi ari uwacu. Sorry mwana we, ndaguha agakoma mu kanya nigahora singo, ariko inda inywa amazi, nywa amazi gakeza, uyamenyeho, reba ukuntu yamenyeho, kabuno k'ifi, gakobwa ka, oya tuza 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 mwana, reka nkubwire.